Yo Witeka weshimwa, wowe uduha kuramuka, wowe uduha kubaho, wowe uduha ubuzima, wowe ugendana natwe ijoro ryose tutakureba, ariko wowe utureba, Umwuka Wera akaturinda, abamarayika bakaturinda. Iyi nkuru y'urugendo abana ba Isiraheli, urugendo Imana yatangije akaba ari nayo irurangiza. Imitima yinangiye barimbukiye mu butayu, uretse Yosuwa na Kalebu. Abagabo Imana yishimiraga, inkuru y'urugendo rw'abana ba Isiraheli, urugendo Imana yatangije ikaba ari nayo irurangiza. Imitima yinangiye barimbukiye mu butayu, uretse Yosuwa na Kalebu. Imana yishimiraga, nyemerera Mana uyu munsi ugendane nanjye, ugendane n'Umwami mu nzira zanjye zose uyu munsi. Mana, ndagushimira. Nyemerera Mana, nyemerera Mana ngushime. Wigeze kugendana nanjye, Papa. Oh haleluya! N'uyu munsi uracyagendana nanjye, kandi ndizeye yuko n'uyu munsi uri bugendane nanjye. Mu butayu nta cyiza kibayo, ariko aho ngaho naho uhadudubiriza amazi, tukanezerwa, tukava mu butayu amahoro. Haleluya! Inyanja icikamo, waciyemo inyanja nyinshi mu buzima bwanjye Mana. Mu buzima bwacu wagiye witamurura, Mana. Yo, wagiye uca inzira tutazi, tukarya, tukabona amahoro, tukambara, tukagubwa neza. Mana, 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 mbura uko ngushima. Iki gitondo wumve ko ngushimye, Mana. Hari igihe nibuka amashimwe ku mashimwe n'imirimo yawe, ibyo wakoze, ko baranga barinangira. Birababaje kubona imirimo y'Imana ukinangira. Mana yagendanye nanjye iyi myaka yose, Mana, muri iki gihugu ndimo iyi myaka yose, Mana, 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 mu buzima bwanjye, Mana, nanjye iyi myaka yose. Yo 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 yo, mu Rwanda, Mana, wagendanye nanjye. Mana, ndagushima. Nyemerera Mana ngushime, nyemerera Mana ugumye ugendane nanjye. Mu butayu nta cyiza kihaba, Yesu we. Rera Mana, gendane natwe, mu butayu nta cyiza kihaba. Hareruya! Uwiteka uduhaye umunsi mwiza, kandi uyu munsi utwemerera ugendane natwe. Uwiteka utugiriye neza, uganze urushaho kuganza muri uyu munsi. Tubyutse uhimbazwe. Hareruya, hareruya! Tubyutse izina ryawe rijye rishyirwa hejuru, duhagaze ujye wubahwa, kandi ugendane natwe, Mana. Ujye ugendana natwe amajya n'amazi, ujye uturinda aho tureba n'aho tutareba, kubw'icyubahiro cyawe. Amena. Komera Yesu amashyi ahantu uri, komera Umwami w'abami amashyi, we wagendanye nawe nubwo turi abanyabyaha, rimwe na rimwe tukinangira imitima, ahandi tukemera, ahandi tukananirwa, ahandi tukayoberwa uko tubikora, ariko Umwami ntatwinuba, agenda abana natwe. Amena. Izina rye rishimwe, aduhaye kubyuka amahoro n'iyi ndirimbo umva inkuru y'urugendo. Turahamya neza ko urugendo rw'uyu munsi ruri bube neza, kuko Uwiteka ari we uduha kuba amahoro. Zaburi 105, umurongo wa 4 turageza ku wa 7. Zaburi 105, umurongo wa 4. kugeza ku wa karindwi. Haravuga ngo: "Mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he iteka ryose. Mwibuke imirimo itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke. Mwa rubyaro rwa Aburahamu umugaragu we mwe, mwa bana ba Yakobo mwe abo yatoranije. Uwiteka niwe Mana yacu, amateka ye ari mu isi yose." Amen. Amateka ye ari mu isi yose. Amen. Ngo mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso he. Hareruya. Iyi nkuru y'urugendo, iyi ndirimbo, aba baririmbyi, Imana ibaha umugisha. Aba baririmbyi baririmbye berekana inkuru y'urugendo rw'abana ba Isiraheli. Natwe turi mu rugendo rw'agakiza, natwe turi mu rugendo rujya mu ijuru, natwe turi mu rugendo rw'ubuzima kandi tuzarusoza amahoro. Ruba urugendo rw'ubuzima, tuzarusoza amahoro. Ruba urugendo rujya mu ijuru, tuzarusoza amahoro. Yewe n'urugendo rw'uyu munsi, uyu munsi uko uri bugende, buri saha yose y'uyu munsi, dufite ibyiringiro, biragenda amahoro. Ariko umva icyo Uwiteka ashaka, ngo mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Ndagukangurira gushaka Imana. Shaka Imana uyu munsi. Nakugira inama usenge. Iminsi yawe shyiramo amasengesho, shyiramo isaha yo gusenga, shyiramo igihe cyo gusenga. Ushake mu maso h'Uwiteka kuko abonwa. Abantu benshi bari gushaka ikiganza cy'Imana, imirimo y'Imana, nabyo ni byiza, turayikeneye, ariko ikiruta byose mu maso he. Uwamubonye ntacyo abura, uwamubonye ntacyo amukenana. Umwami ahimbazwe. Kandi Uwiteka aradusaba uyu munsi ngo mwibuke imirimo itangaza yakoze. Abaririmbyi baririmbye ngo babonye aho inyanja icikamo kabiri, bariye manu yo mu ijuru muri urugendo rw'Abisiraheli. Nawe ibuke imirimo Imana itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke. Ibuka, ibuka imirimo Imana yagukoreye, ibuka ahantu Imana igukuye, ibuka, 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 ibuka faveur yaguhaye, ibuka ubuntu yagusukiye, ibuka imbabazi agenda akugirira. Wihana ugaruka, wihana ugaruka, wihana ugaruka, nta kwinube, ntiyange kukubabarira. Hareruya. Turashimira Imana y'inyembabazi. Ukwezi kwa karindwi kw'imbabazi n'ubuntu, ndagira ngo wibuke ibyo, wibuke ukuntu Imana itubabarira. Mwibuke, twibuke imirimo Uwiteka yakoze. Ni ahantu henshi Uwiteka dukuye. Erega n'iri joro yakoze imirimo. Kuba ubyutse ni imirimo y'Imana, amaguru akiriho ni imirimo, uko biri kose ni imirimo y'Imana. Kuba turi mu mwuka duhumeka ni imirimo y'Imana. Hari ibintu Uwiteka yakoze bikomeye mu buzima bwacu, hari ibintu Uwiteka yakoze twe tutanazi, ariko Uwiteka akabidukorera tukaba tukiriho. Twibuke ibyo byose, twibuke ibitangaza bye n'amateka ye, twongere dushime Imana, twongere turamburire Imana amaboko. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo mu gitondo byuka, senga mu gitondo, ramburira Imana amaboko, kuko Uwiteka we yakoze ibintu bikomeye. Uwiteka adukuye akantu ku maso, agahu gatoya, ngo turebe ukuntu aba yaturwaniriye mu gicuku kinishye, turebe ukuntu aba yakoze, turebe ibintu aba yadukuriyeho, turebe ukuntu aba yaturwaniriye agatanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Wareba, urebye ako gafilime, nkunda kukita agafilime ati Uwiteka akuyeho, tukareba ibyo bintu, ahubwo n'iyo nzu ntitwazongera kuyiraramo cyangwa kuyikwirwamo, ko ni byinshi Uwiteka akora ariko ntitubimenye. Tujye twibuka kumushima, twibuke ibitangaza bye n'amateka ye, twibuke ibyo akoze. Ngo mwa rubyaro rwa Aburahamu umugaragu we. Urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bwo kwizera. Ngo mwa bana ba Yakobo mwe abo yatoranije. Uri uwatoranijwe, waratoranijwe. Imana iragutoranije, Imana iragukunda, iragukunda. Ibuka amateka y'Uhoraho, ibuka ibitangaza, ibuka aho agukuye. Iyi nkuru y'uru rugendo itwibutse bagendanye n'Imana. Haleluya. Natwe aho tugeze aha ni ukubera Imana. Ngo ni ukubera Imana, yewe ni ukubera Imana. Haleluya. Ni ukubera Imana we, ni ukubera Imana we, ni ukubera Imana yaradutoranije. Karindwi baravuga ngo Uwiteka niwe Mana yacu amateka yari iminsi yose. Ndagira ngo uyu munsi watureho ngo: "Papa, ni wowe Mana yanjye." Bwira Imana ngo: "Mana, ni wowe Mana yanjye." Bwira Imana ngo: "Mana, nta yindi Mana nizeye, ni wowe." Bwira Imana ngo: "Mana, uyu munsi urugendo rwanjye rujyane amahoro umunsi wose, aho ndi bujye, abirirwa mu rugo, mu mirimo, ahantu hatandukanye, tuwite tugendane amahoro nk'uko wagendanye n'Ababisiraheli, urugendo rukagenda amahoro, kandi ntitwibagirwe gushaka mu maso he. Tugire inyota yo gushaka Imana, tugire inyota yo guhunga icyaha, yo kwihana, twe kwinangira imitima nk'aba bantu. Muri iyi ndirimbo barabavuga ngo babonye ibitangaza by'Imana, babonye imirimo y'Imana, ariko binangira imitima. Birababaje, birababaje. Ntiwinangire umutima, ahubwo dushake mu maso h'Imana, dushake mu maso h'Imana, kuko Imana ibonwa, bayishakana umwete barayibona. Umwami ahimbazwe. Ubyature ku munsi wawe. Tuwiteka niwe Mana yacu, amateka ye ari mu isi yose. Uwiteka ubu ngubu uri mu isi siho yagukoreye imirimo, naho nyine amateka y'Uwiteka ni kuri wowe yagaragariye. Amateka n'imbaraga ze ni kuri twe yagaragariye. Niki cyatubuza kumushima? Niki cyatubuza kumuhimbaza? Izina rye rishimwe. Ngo mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Ubwira Uwiteka ngo: "Mana, uyu munsi ngufitiye inyota." Umubwire ngo: "Ndumva ngushaka, Mana, ndumva ngushaka kuri buri saha y'uyu munsi." Ubwire Uwiteka ngo: "Ndumva ngushaka." Ongera ukingure ubundi, ongera ukingure. Ubwire Uwiteka agira aho akinguye ngo mushake Uwiteka mu maso he. Tongera unyibutse indirimbo z'amashimwe zigaruke. Wongere ubwire Imana ngo: "Mana, ndagushaka." Wongere ugarure ibihe byanjye byo gusenga nk'ibya mbere. Wongere ugarure inyota yo gutinya icyaha. Wongere ugarure inyota yo gushaka Imana. Wongere ugarure, ubwire Uwiteka ngo: "Mwami, nindashaka mu maso hawe nongere nkubone." Ati: "Nkubone muri uyu munsi, nkubone mu maso hawe, nkubone, nkubone muri ubu buzima, ndi nkubone muri iyi mibereho." Gira ibyo ubwiye Imana kuri uyu munsi, wature ku Uwiteka ari we Mana. Ubwo ngo izindi mana zose ntacyo ari cyo, izindi mana zose ni ibimana mana by'ibishushanyo bitembagara bigwa, ariko wowe uri Imana yakoze icyo yashatse cyose. Umwami ahimbazwe. Reka dusenge. Elohim, uri mwiza. Elishadayi, urakwiriye. Jehova Rafa we, ntawe uhwanye nawe. Yo Jehova Shalomo we, ninde uhwanye nawe? Uyu munsi turasenze kandi turifuza gushaka mu maso hawe, turifuza guhaguruka tukongera tugasenga, turifuza guhaguruka tukongera tukagirana ibihe byiza nawe, turifuza kongera kwibuka ibitangaza byawe, turifuza kongera gutanga ubuhamya. Imirimo yawe n'amateka yawe twarabibonye. Ongera Mwami, turifuza, ongera Mwami, kongera kuza mu maso hawe tuzanye amashimwe, turirimba indirimbo n'ibihimbano by'umwuka byo kugushima, twibuka ibitangaza n'amateka yawe, uko wadutoranije turi mu magana menshi y'abanyabyaha, uko watugarukanye imwami mu mahoro yawe, mu buntu bw'igorogota, mu mbabazi zawe. Turabihamije Mana kuri uyu munsi. Uwiteka ni wowe Mana yanjye, Uwiteka ni wowe nizera, Uwiteka ni wowe niringiye, Uwiteka ni wowe ukiza, Uwiteka ni wowe ubanaho intambara, Uwiteka ni wowe igisubizo mfite, Uwiteka ni wowe ubashije, Uwiteka ni wowe. Ndagukunda. Amateka yawe ari mu isi yose. Wagiye werekana imirimo yawe ku buzima bwanjye, wagiye ukora ibikomeye n'ibyoroheje. Ndagushima Mwami. Uyu munsi n'ubundi bimenyekane ko Uwiteka uri Imana yanjye. Uyu munsi n'ubundi bigere hafi na kure ko Uwiteka umbereye Imana yanjye. Uyu munsi Mwami, yo amateka y'uyu munsi afatane nuko Uwiteka umbereye Imana, umbereye ubwihisho, umbereye ingabo inkingira, umbereye igihome nihishamo, umbereye byose. Mwami, izina ryawe rihimbazwe. Urakoze Papa, ndagushimiye, ndagukunda. Amateka yagumye amenyekane ku buzima bwanjye, amateka yawe agumye yo yiyandike, yiyandike mu buntu. Urakoze Yesu, izina ryawe rishimwe. Amen, amen. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe cyangwa se s'abonner, unakore share cyangwa se partage, woherereza abandi, ugire abantu ubyutsa basenge, ugire abantu uzindura basenge, ugire abantu uhaye babashe gusenga mu gitondo. Shalom.